Umunyamutara bushira igihe wambaye fime. Kandi the better show ndi aravuze. Umuntu wese wageze aho ku rwego rwo kwambara fime. Ari umu Nayago buriya ntakira umunyamutara. Oya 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 byararangiye bombo kwatura mu Jamaica wuzi. Ntago nibaza ko Clapton ni umuhanga, ntago nibaza ko yagucuruza amakara rwose bari kuyaca. Nacuruje ariko ngiyewe n'amagi narayacuruje. Yabaye kanyamagi. Ubuzima bwanze. Wasubira tembereza rwose. Kwijye. Aba ni fresh sana. Ndiyo kumona yambaye nete. Abanyamutara ndi kumwe na Junior Gito. Tugenda yambaye amaherena. Ngiye bimeze gutyo bambona. Imana ishimwe. Uraho yewe. Ni uvuga ngo no gupfumura amatwi bigaragaza ese ubona amaherena ko ari ay'inka. Hari ubona inkanda ubifite byinshi amaranye igihe mu menyora. Keni yabikuyemo? Keni niba nibuka yabikuyemo. Ni inde wundi? Foto mperuka kubona Keni yabikuyemo. Abandi b'abastari harya ni bande. Ngo burya ngo niyitegeka Garasingo yagiye kwa muganga. Ngo muganga aravuga ati reka ntugutemo. Ngo Garasi aravuga ati reka reka tini ati yanjye Imana yampaye ati. Ati uyu muti nkukuyemo none abana narya gute? Ni uko yakumva afite n'indi content ntaza ngo mbabwirira hano mba ndi gukora mu rugo. Kiriya content yo mu rugo yacu. Iriya yanagoye cyane. Ibaze ibyo nakoze ndwaye none ubu. Ibaze rero ko wakoraga content arwaye. Ibaze ubu noneho amaze kuba icyaremwe gike. The Choice Live. Ejo bundi umuntu umwe mu nzego zikora iperereza mu Rwanda yabajije uwo bari mu gukoraho iperereza ngo hari serivisi yishyurirwa cyangwa itangirwa ubuntu. Ikibazo cyakirarangiye. Nyine serivisi y'ikigo cyigenga irishyurirwa cyangwa itangirwa ubuntu. Biterwa n'iyo icyo kigo cyigenga kigira ibyo kigenderaho ni na vision yacyo. Hari igihe biba ari ubuntu, hari n'igihe bishobora kwishyuzwa. Hari n'igihe bishobora kwishyuzwa. Utekereza iki kuri ibi bintu abantu bakomeje kuvuga by'uko hari abanyamakuru bishyuza promotion? Njye ntekereza ko nk'ubu ngubu nkanjye wenda nubwo ntari umunyamakuru ariko hari ibintu nkora bisa nk'iby'abanyamakuru. Byo gufata content y'undi muntu nkayishyira muri content zanjye kugira ngo abantu bayibone. Ntekereza ko ndamutse nkwishyuje ni nta ugomba kubimbaza. Kubera ko ni service nguhaye itari itegeko. Kereka iyo mbikoze ari nka support nayo ndayemerewe. Ariko mu gihe unzaniye indirimbo kuri page ya film kugira ngo iyo ndirimbo uko abantu bankurikira ntabwo bankurikiye kubera umuziki. Kugira ngo ushyireho indirimbo yawe ushobora kurya amafaranga nkemera kuyishyiraho ugakoreshwa n'amafaranga. Nakoreshwa n'amafaranga bya yindi bavugaga by'indaha abavuye hano. Ariko si itegeko yuko ngomba gupostinga ibintu bya buri muhanzi wese kuko ndi umunyamakuru. Kuko uri umunyamakuru, niyo waba uri umunyamakuru. We abikora agamije inyungu agomba kumenya ko inyungu zose zigomba kuba ku bantu bose bageze kuri cya gihangano. Kuko iyo utekereje umushinga ntutekereze uburyo uzajya mu bikorwa. Umushinga we ntabwo uba wuzuye. Kandi nawe uri umu influence. Nawe uri umu influence. Riderman ati na Bull Dogg bataba influencer muri kwishyuza abantu. Ni ukuvuga ngo ngiyo nkunze indirimbo ya Riderman cyangwa ya Bull Dogg si n'ubwa mbere nzi postings. Mbi postinga tutavuganye kuko ngiye nabikunze. Habishyiraho. Ariko uramutse umpaye ikintu kibi. Cyangwa se atari na kibi ariko utagikunze. Ntagikunze. Kuko abantu bakunda bitandukanye. Ntagikunze. Ukambwira uti gishyireho ndakugenera agafanta. Ikibazo. Kugira ngo nubake iyo platform wowe uzagicishaho mba narabyubakishije amafaranga nanjye. Wa mugani mu gitondo na nera yabona n'amata ukujyana ku ishuri. Ubuse ubundi wa mugani arya umwuka. Kubaka page kugira ngo ikurikirwe n'abantu benshi. Kugira ngo abantu babone content uhora ushyira kuri iyo page abantu bayikunda. Ubwabyo ni investment. Ariko se ubundi Clapton tunabivugeho wa mugani uri postingira. Kuba ari igihe mba mbona hari uri no muri interview uri gupostinga
nkabona uri no muri event uri muri murasinya guri cyangwa nkabona uri muri bimeze bite mbuga nkora yambaga za urazikoreshereza cyangwa ufite abantu bagufasha nani undi muntu washobora kuzikoresha ko ngira touch yanjye nabigeragejeho kubikora kubera ko ubwo mperuka nakubwiye ko nagerageje gutanga imirimo zimwe mu ntego zanjye ni ugutanga imirimo nkareka kwisoko sibyo nkagerageza ko niba ndi umu celebrity ndi umu filmmaker mba ngira director nkagira umu cameraman nyine nkagira ntibibenge byose muri urwo rwego nashatse no kugira umu admin nk'abandi bantu ariko kugira ngo amenye touch cyangwa se iyerekwa ryanjye vision yanjye ubwo ngashobora gupostinga ikintu ngiye ubwanjye ntemera naguha nk'urugero nk'umuntu ukoresha TikTok ya Clapton Kibonge ibaho irahari kandi si ngiyewe iyo nyisuye guhera kuri post ya mbere kuyakuya nyuma zose nazinenga ntago ziri mu murongo wanjye ntago ziri representing a Clapton Kibonge ntago ntago ari ngiyewe si wenge rero ntago umuntu ntago na ninjye ubyikorera byose kugira ngo usubize ariko nta nundi muntu ndabona washobora kuba ya postinga nkuko njye mbikora urabona mwambarana mu bijyanye ni uzanyiga akanshobora akamenya uko neye akamfatira umwanya akareba ibintu byose nkora agakurikira akareba vision yanjye akareba wundi we akamenya ibyo ntashyiraho n'ibyo nshyiraho akabishobora azaze mu akazi kuko nari ndabyifuza mwambarana ibuka indirimbo social mura na na babakobwa Sharina Nina titurambarana batiturambarana shakibonko banza atanaryama na ninjoro giye gukora ko ndi umu DJ rero n'umwijoro ari ngemba nibere hanze njya kubona cyagiye mba namweka coffee byanze wowe agakawa byanze agakawa kenshi n'ubu ngira ngo niba atarejo nijo wundi harano wanditse ngo ntaho ndabona icyo kuvuga abase bavuze kuki urupfu rwa perezida wa Irani ni igitaramo cya Dave Chappelle ko nawe ari umunyarwenya ni ibiki wavugagaho buri navugaga kuri match igiye kuba yari Real Madrid na Dortmund wari utarabona prediction yego byarangiye se uyibonye cyangwa na match yarangiye utarabona icyo gutangaza mbere match yarangiye ijya kurangira namaze kuyibona cyo kuvuga ahubwo kubera celebration ntago nari ndi kumwe n'inshuti zanjye umwanya wo gukurikirana step by step na updating abantu ko ndi ibyiyumviro byanjye ko bimeze ntabwo nawubonye ko yakoba twari twari kumwe n'abantu urabizi ko gukoresha telefone uri kumwe n'umuntu bigaragara nko kumusuzugura so na postinze nyuma celebration ye byarangiye ariko ubundi iyo ndi ngenyine ndi kurebera umupira mu rugo na updating intekerezo zanjye uko zigenda zikurikirana so icyo gihe rero mbi postinga nari mfite mu bwoba ndi umufana wa Real nari mfite ubwoba bwo uko bigomba kurangira nyuma nza kubona ko twatsinze nyuma postinga ibi bikurikiranye nabonye icyo kuvuga ariko kiri kuri match Clato buriya Real na Man uzakinnya abafana iyi nafana Manchester niyo kipe yanjye mfana gusa ubuntu wese Real sinzi ntago ba Real ukuntu imeze na Barcelona bisa nkaho hariho ubwongereza hakabaho na Espagne n'isi n'ubwo Espagne wa mugani kuko abaho football n'indi mikino yose so iyo bije mu bwongereza nibo bikonsidera nk'abakina football nuko bako champion y'abongereza niyikunzwe ya wisanga ufana Manchester ariko iyo bigiye kuba worldwide usanga inzozi za buri mukinnyi wese cyangwa umuntu wese akurikira ibigwi bya Real Madrid cyangwa se atajya hakunzwe se ko numva ariho hari abantu benshi kubera ko nubwo dukunda Real cyangwa Barcelona biraguye yuko tunakunda shampiyona yayo ngo tuzikurikire ni nabyo bavuga yuko urumva buriya ngo nubwo umugabo yagira inshoreke oya yagira inshoreke abafite umuryango kumva cyangwa kuba umugabo afite umuryango bita ababuza kugira inshoreke wenda si bose nk'uko hari abifanira mu Bwongereza gusa bakarekeraho n'ibirirwa bajya amahandi ariko ibyo bintu byo kuba abagabo bose tuyikunda ariko turi abafana abenshi babagira amakipe ufana mu Bwongereza ufana ahandi ugura jezi ariko desu uzabirekere mu mupira w'amaguru nambara jacket ntuzamubabaza gute gushake Real Madrid ngo nyishake ngo umufate nka Manchester ashake ndi na Real kazaya
kakumara irungu rimwe na rimwe mu gihe amakipe y'Ubwongereza arushye. Cyane ko buriya njyewe icyo kintu cyonyine kinduhura. Nikeza kuri umu DJ sindakubera umukiriya. Kare, sindakubera kabisa. Fantumwa yananira. Ugani. Nge ndeba umupira gusa sinkina sinkina muri iyi minsi hagezweho. PlayStation. Yeah. Ariko na PlayStation igezweho. PlayStation rero abantu baturutse mu Mutara. None se uravuga ko abonga adaturuka mu Mutara. Inde. Uravuga ko Mugisha adaturuka mu Mutara. The Ben se? Aya. Ariko uriya afite akantu ko kuba yarayibayeho hanze muri Amerika. Yarasirimutse. Eh. Twavuga ngo umukonyeri utarasa. Climate ya Chicago bro. Chicago. Ya Chicago. Muri hano umunyamutara bushira igihe wambaye fime. Kandi the better show ndaravuze. Nayo buriya umuntu wese wagezaho ku rwego rwo kwambara fime. Ari umu yamaze kudu. Nayo ngo buriya ntakira umunyamutara. Oya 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 byararanye bombo kwatura mu Jamaica wuzi. Kumbe nzakuzagucungara ubuntu urazambara na rimwe ariko captain ibyo kumuntu yambaye nete abanyamutara ndi kumwe na junior gite tugenda yambaye amaherena ngiye bimeze gutyo bambona imana ishimwe uraho yewe eh nubwo ngo no gupfumura amatwi bigaragaza ese ubona amaherena ko ari inka koya mutara se sizo ziyambara kuvuga junior yagite tokaye nzanye oya mu mutara se sizo ziyambara inka yaza ari ara nagira utumyisa inka ariko ngo papa abo jizo ngo yaramubajije ngo arya wihise ngo iki ngo nyambo jizo abo pastor eh muri ana umunyamutara ugeze wapudate wapugrade inza kantu kabari kanini cyane kugira ngo abantu bakamenyere nkaburiya nkanje bwa mbere njya kwa wa muniga shaka kuba naramaze nk'icyumweru comments zose ngo nyuru kubanye mugi ngo nyuru kurasa neza abi wacu ngo noneho ngo umuyagiye ukakara umubyeyi ntabwo bakunda umuntu wapugradinga ya ese ukize ikigali wese ujya muri ekaritsi nkiza nabaye kabeza kabisa niho ha ubundi bigira kubera ngo baba bavuye ngo karangazi urumva ariko nakabeza ngiriyo ariko kubera bava karangazi urumva na kandi bitanya gashanga oya iyo nizi aho karangazi kabarore urumva ka gitumba ngo baza bajya kabeza kanombe ngo bagerageje bajya za kimirongo amare umuhanzi narahavuye nta amakonye n'abanyamirambo bye Ryinyamirambo. Aho nubundi bahita Yesu Asumani bose. Ari ari foto yagiye muri groupe. Nambaye Chanet akanigatoya. Chanet ziba kwa Yangs ziba zifite umubyimba munini. Mu ifoto muri groupe y'abantu biwacu yo ngiyo mu Mutara nyine. Bahita bavuga ngo uyu kandi atangiye kwambara ibijegeri. Ibijegeri. Nibikize ibijegeri. Ucaho bakakujomba uri yarangiritse kandi nta nakantu kabagamo nibura ngo udefandishe uvuga uti byibura nubwo muhora nasaza ariko mfite amafaranga mfite amafaranga oya nuko kubona muri sebe uri koko ufite ibyondo ubwo yaho ati kandi buriya mwana niwe mfura y'iwabo yahagaritse kandi isenishe n'umupasiteri yewe arasenga byaranze bakanamuhamagara uyu mwana we twabonye arabindagiye Kigali baracyarahamagara ababyuka n'ibijegeri ibijegeri urumva ejo azaba byagize kujya utangiye kunywa bya mugo kwambara ijegeri rimwe bya mugo kandi mitamva hariya mitamva muri abo bantu bantanga raporo njya kwihisha njya Nyamirambo wimutse muri karitsiye yabo kabeza karangazi buri uri muri Remera aho wasohokera hose cyakora n'umuturanyi wawe
hari umusore inahi Kigali ngo buriya ngo niwe wabasokye mu rato niwe wabuzuyemo buriya hari umusore wanambiye ne aha arambira ati nuwi wawe nawe Nyagatare arambiye ati muhantu hambere uzirinda kunjyana na hantu hitwa Iremera kuko uratambuka gato twa turi hirya hano gato ya hafi ya iyi kaminuza gato ya UTB duhura n'abantu bibabura imwe kabiri hari utuntu twa turi gukora yo nko mu cyumwe arambiye ati niwongera kongera hano hano zaduhizana ubumushubije wabo muri karitsi ntago bishoboka ntago ashobora kongera kuri mu rugo nyine kwivuga none yahanyuze yambaye ikabutura ngira ngo ubwo duherukana nyuma yo kuva mu bitaro umaze kwibaruka abana bagera kuri babiri yes so biharyara oya yihembye umwe niba ndibuka neza hari icyare mwe gishya urumva warugize ngo cyangwa bose nabo babyaragenze ikibazo nuko nza nkuzi ukananira umaze kwibaruka abana babiri uri kumva reka duhere ku muto ari we cyare mwe gishya felicitation kabisa nabonye filime abantu barayikunze cyane ni rurya rwego wabitekerezagaho cyangwa byarakurenze umuntu wese ugiye gushyira hasi hanze igihangano abafite ubwoba sinzi niba ari wajyaho kuri stage bagiye kuguhamagara kuguperforminga urabizi ko indirimbo ni hit ibintu byose ariko ukumva ufite cyafite kakadawuta ariko se bishobora kuba atari bo bayizi ukumva nyine hariho akantu okay ni byiza ndabizi ko indirimbo ari nziza ariko se ninde muntu tugira ni ikibazo wenda wasanga abafana ba Daniel Rurema barimo hano utangira wowe kwibaza ibibazo utanavuga umutima ukatanye nanjye nyisohora ngi ubwanjye ngira inspiration yayo nahise numva ko ari igihangano kiruta n'ibihangano nagiye nkora kuko hari ibindi bintu nagiye nshyiramo ntashyize mu bindi bihangano uriya advanced kabisa ariko mbishyize hanze nkagira ubwoba bw'uko abanyarwanda bashobora kudakunda ibintu byiza nanone urabazi ko ntago bakunda ibintu bibi hari igihe ukabya bakakureba bakakwihorera da ntago babikunda nari mfite ubwoba ariko nasomye comments ndee uburyo bayakiriye ndavuga wow numva mbaye surprised ntago nabye expectingaga nkuko wari ubivuze kubera ko ubwo bwoba bwo nari mbufite bwo uko bashobora kubyakira cyane ko nari mfite indi filime ikunzwe so hari igihe ugira ibyago bakabigereranya nyine uwitwa Rumaga aratwandikiye ngo ibijegeri ni nkavugirije ya mipfundikizo y'inzoga nyine bako macupa yazabye cyangwa ngo bya biceri bya kera bitabara by'ibironari urabizi ibiceri byari mwese wari ibiceri twayagatubona ngo byaravuye nko mu bihugu bya hehe kera tutaramenya ko habaho n'andi mafaranga ataramanyaruka gusa urujegera ubundi urujegera n'ururiya rwigari umunyururu so urabona kumeze nka Nicolas niho bituruka ubwo kukubwira ngo wambaye urujege niho kukubwira ngo bakugize bakugize sende ni guheza gukora indirimbo yitwa kotopi kimwe nuko iyo babonye umuntu ufite ibintu zino boro zo mu menyo ziringaniza bavuga ko yambaye shenyenge shenyenge yo urayizi senyenge iyi boro bajyaga batuma ku ishuri bakikiza urugo ariko biha byica biba mu bintu bya construction senyenge nitwe twita senyenge ngo boneshe nibaje bavuga bati none wasigaye yambaye senyenge ari ubone nkandi ubifite byinshi amara igihe mu menyora kenisore oya kenyabikuyemo kenyabikuyemo kenyaba nibuka bikuyemo ninde wundi foto mperuka kubona kenyabikuyemo bandi babastari harya ni ngo burya ngo niyitegeka garasingo yagiye kwa muganga ngo muganga arabonatereka ntugutemo ngo garasiye aravuga ati reka tini ati yange imana yamayete ati uyu muti nkukuyemo none abana narya gute buriya ngo kari akantu kabafasha kutumirwa none iyo wumiwe ngo ufite iyo kari akaburano ntabwo bivuga bituma rero utumirwa mu buzima kugira gutyo hari umuntu wambwiye ngo ikintu cya mbere atinya cyamubaho biba ni ugusomana n'umuntu wambaye turiya tuntu ngo aba yikanga ubusa ndumenye ubuze baba basomanira iki bundi ariko ntabwo basomana ngira ngo bariya abantu ahantu b'i Kigali ngo ntabwo bagira iki njyabo mbiziho bose ni abahungu oya barasoma neza
Arabakuru ufite? Aramakuru mfite avuga ko ahubwo abantu bafite biri abintu. Akantu ko kwiyegeka ku ruhande. Eba. Ikindi ngo guseka. Abantu babikora nibo bagorozi. Oya. Abagorozi oya. Abaganga bamenye. Abagorozi nabo magufi. Nabaganga bamenye bajya babishyiramo ngo baringanize amenyo. Abagorora amenyo. Kaye kuba nka kamwe ko kurya injugu. Kaye kuba nka kamwe ko kurya injugu. Felicitation kabisa, filime ni nziza, abantu nabonye barayakiriye neza. Ariko bakavuga bati hari indi watwimye kandi watubwiye yuko yahagaze kubera uburwayi. None warakize, kuki utongera ngo wikore Mugisha na Rusinga? Ariko rero abantu bajye banamenya yuko turi abantu. Niyo cyare Mugisha ari kumwe unongera iminota. Ibyo bintu birenze ubushobozi. Gukora content zirenze ebyiri cyangwa zingahe. Ntabwo nari gufata Mugisha na Rusinga mwarayibonye, mwaranayikunze. Nta kibazo mfitanye nayo. Ntabwo nari gufata inspiration cyangwa se ikintu nashatse gukora kubera ubuzima naciyemo. Ngo nongere ngarure cyari gihari ntarasohora icyari kindimo. Ntabwo buri ubuhanzi buraryana, ntabwo mubizi. Iyo ufite igihangano muri wowe ntugishyire hanze, ni uburwayi mu bundi. Birababaza cyane. Uhumeka cyangwa se ubuzima bwawe. Nari na mbere yaho nababwiye ko mfite yitwa Ihene ya Maguru. Ihene ya Maguru niyo filime yanditse mbere y'icyaremwe gishya. Ihene ya Maguru. Yego. Yasarwaya. Imbuzi ya Maguru. Ntabwo ndi buyivuge birebire kuko ubwabyo kuba mubitekerejeho ubwabyo ni igihangano. Ubwabyo ni igihangano. Ni igihangano, urumva? Ariko iyo ugiye gushyira hanze igihangano ni nko kubyara. Niyo mpamvu navuze ngo wibarutse abana babiri. Yego, ni nko kubyara. So ntibagire ikibazo, ndahari. Ariko nanone bibuke yuko ngomba gukora ibintu nk'umuntu ufite ubuzima. Ntaguri mashini. Niba ashaka ibintu byinshi icyarimwe, baratuma mba nabyita kubaha ibintu bituzuye, kubapfunyikira. Yes. Kibiribiri. Iyo ukora ibintu byinshi kandi uri kuri pressure yo kubishyira hanze, uravuga uti ku wa mbere byageze baheraho. Ariko nibareke utuntu twabo, ntibategurire fresh. Bazajya kubona babona ama episode ya Mugisha na Rusinga araje ameze neza, nayakoze ntari kuri pressure. Kuko noneho nimvuga mu itangazamakuru Philip Peter nk'uko ambarije, bavuga mu kwezi gutahira ajya hanze, bigashyika ntarabona umwanya kubera za content ebyiri ndi kuraninga. Nzaba mbeshya Abanyarwanda. Arasa crypto ko bajya bavuga ngo ushaka cyangwa urushaka rusubiza umuntu inyuma. Mugisha na Rusinga bwo ndavuga mushuti wacu, ako n'urukundo rushyushye ushobora no kufatira urugero ku rwawe, narwo rugashinga urugo. Ibyo bintu bizashoboka. Ntabwo wamugira inama yo gushaka atazasubira inyuma? Nicyo kibazo washobora kumubaza? Yego. Ntabwo namugira inama yo gushaka ngo atazasubira inyuma? Ahubwo se njyewe ntarashaka, narindi he? Narindi inyuma. Gushaka bikujyana imbere? Nkunese ububonye indi support rega. Ako se ni ihame? Ntabwo ari ihame ko Garcia arakora. Asa umugore wawe nta kintu agufasha muri ziriya filime, akazi gafatika nyine nko kuba yakwandika cyangwa kudirectinga cyangwa iki? Oya. Ntabwo ari impano ye. Ntabwo ajya ataka care? Oya. Kandi aba ari kuri se? Yangiye ibintu, niyo mpamvu ntashobora gushyira hanze izo content eshatu. Ni uko yakumva afite n'indi content ntaza ngo mbabwirira hano mba ndi gukora mu rugo. Kiriya kontenti yo mu rugo yacu iriya nagoye cyane. Ibaze ibyo nakoze ndwaye noneho. Ibaze rero ko wakoraga kontenti arwaye. Ibaze ubu noneho amaze kuba icyaremwe gike. Ni akazi kavuguruye. Nari ndimo kuvugana n'umuntu hano inyuma, inyuma ya marido, ndi kumubwira nti mubwire tugire ngire igihe ngirira. Amasaha y'ikiganiro yagezeyakire. Imyaka gishobora kuba itanye nawe. Afite indi content. Nagire tugire. Mbona uko ndi bugire. Reka tunasoze wa mugani. Iriya filime icyaremwe gishya. Ni ibihe waciyemo byo kurwara byatumye uyitekereza ukanayandika cyangwa na mbere wari uyifite?
Oya ni nayitekereje mu gihe cy'uburwayi. Na impamvu yayo nuko ndwaye nifuje gutakaza imitungo nifuje gutakaza imitungo ibihangano ibyo nubatse urabizi wabuzeho cano uzukuntu bibabaza cyane nifuje ko natakaza ibyo byose mfite nagezeho nakomeza kubera uburibwe kubera urwego rw'uburwayi ni ukuvuga ngo nageze aho numva kuba mfite amafaranga cyangwa se kuba mfite ibyo byose na mbonye umuntu mbihereze akangira muzima nabyemera nkatangira bushyashya ndi upcoming iyo niyo inspiration ya filime icyari mwigisha itangira ivuga ngo ntago munzi ariko muzamenya icyo nicyo umwe ngo icyubahiro n'ubutunzi ndabifite ariko nkabura amahoro y'umutima ibintu byose waba utunze ariko udafite amahoro y'umutima nta kintu bimaze bivuze ngo ubukire bwa mbere ni ukuba uri muzima ariko twese twirukankira ubutunzi tugirukanya n'iki byose kandi ibyo bintu byose ubu none ahanga mbonye kiraka cya miliyoni 200 ejo nkazikorera bugacya ndwara kanseri nababwira inda baha miliyoni 300 mu mvure bakarenzaho ijana bakarenzaho ni se crypto kwa bivuze ngo kwara bavuga ngo numuvuno wo kugira ngo tutazageraho mwageze kubera ko bivugwa n'abantu ngo bamaze kuyabona gusa kamafaranga ari ubusa oya ngadakora byose nkuko crypto na amafaranga ngo ntagakora byose nyine amafaranga si byose kuko bivugwa ko n'abantu bamaze kugerayo utarayabona ngo ntiyabone none se utaragerayo nyine wabivugate wa ugerayo uyu mujyana mu rugero bavuga uburyo bwisi ko utarayirya ni ibintu byumvikana ese wari uzi ko crypto ni kibonke buriya ngo harya niwe nowe Bruce Melody muri sinema cyangwa niwe The Ben nduvugiye inyuma ra uvuze niwe Bruce bijyanye n'iki ubwo ni Bruce ko niwe ngo wakoze umurenge yarawukoze se yarawukoze niko numva niyo makuru ari mu mwana we na Skype ni ubyenzi kuko niwe wavuze ngo ntiyakora ubukwe bishoboka kuba ari we utarakoze njye navugaga ko ari mwe mumaze guha abagore banjye imodoka oya n'abandi barazitanze bose barazitanze bande uwo Bruce arayifite n'uwa The Ben arayifite nyine urumva ni wewe muri sinema ngiye muri sinema muri sinema se kuko urumva Bruce niwe wabanje The Ben nawe yabikoze burya ngo kubera muri sinema se ufite umugore ni kubera neza n'akanyombya nawe afite wenda samusure tumwihorere nabamenye nanjye oya nako na seburiko na komisiyo ya stari ngo 20 bakuze banze gushaka nako bagiye bakongeraho akibaze ko ushobora nko kuvuga uti kankore cyane uyu muntu nzamunyureho nyine mbe uwa mbere nyine mbe nka Shadibu nkurikirwe n'abantu benshi kurusha abandi ako kabutaca ku muntu ku myaka ntago bishoboka niyo wagira uti cyakora bira bintu umuntu agutanze izuba Kwaza nuko hari igihe uyibara nyine ukabonana nawe nta kimumariye. Oya. Ese umvuge ko imariye iki kigo. Umvuge ko imyaka imariye iki tutabije. Biriya muri sinema nta nago turi benshi. Ubu uravuze uti nange igitondore cy'imodoka ndakiguha. Ubugeze ikirenge mu cya Bruce Melody. Muri sinema. Urakimuko bira birazira imodoka ziratandukanye. Eh, we nago amuhaye. Ya wese ni iki? Ni transport. Naye ni nziza ku muri sinema. Nzamodoka bita sunika baga bose. Muri sinema yabaye. Naye nziza muri sinema. Mwana badafite izabo. Baranja kwereza umugore. Noneho. Noneho uyu zera kuri urwo guha umugore. Okano ntabwo ari sawa. Ariko abantu bakavuga bati n'ubundi se yarayimuhaye ko ari basinye ivangamutungo mugari buriya si ubutekamutwe amafaranga yavuye umugore we ntiyari abizi cyangwa ntiyanabyemeye kuvuga ngo kandi umutungo ari uwa mwese umutungo si uwa mwese ariko ntabwo ari uw'ugenzuwe ngo nubwo Bruce Melody ariko wamwiganye ibyo gutanga impano ngo soundtrack ntazayiguha tu yazayima iyo duhuye mbona afite gahunda nuko azamuha mu ihene ya maguru iyo mudahuye
Yeto dahuye mbandi kumubona mu bitangazamakuru aho narimba mpabona namubaza nguri. Umubona muri Amerika ukavuga ati njina kuri yo stage ari kufitiye soundtrack. Utabukera uzayimpa. Uburumva ufite icyizere. Noneho yaranarangiye yambwiye ko yaranarangiye. Kandi yaragomba kujya muri iyi filimi iri kugenda. Ubwizajya mwihenera amaguru. Igiseriye nta soundtrack afite. Yazaza muri episode ya 10, yaza muri 11. Naho nzayifata. Ariko yarayirangije. Niko yambwiye. Akubwira ko wabura ikize kuyibo. Ni umwanya hari umunsi twari kubona nangwa yimpereze arya gakuru kihuse. Ayo soundtrack itajya kuri imeri. Oya ngomba kubanza kuyirebaho touch yanjye nanye nkareya ko bihura kugira ngo agire. Ufite team nini. Ntago ari umuntu. Nanjye ubwanjye respect muha ntago nshaka ko abimpa mu buryo bujagaraye gutyo. Nakaguhe. Ni impano ntago mwishyuza antuze. Ah okay. Ya njyewe ndumva twasoreza aho ngaho. Tukagushimira cyane ko baduhaye umwanya wawe. Kereka wenda niba hari ubundi butumwa ushaka gusharinga abantu bari badukurikiranye, ubundi tukakureka ukikomereza. Ubutumwa nabahereza nyine ni ubu abatarareba icyarimwe gishya tugeze kuri episode ya 7, bayireba ni filime nziza. Ikindi hari filime nshyashya nayo yitwa Inzira y'ukuri ya Ramjan, umuvandimwe twatangiranye runo rugendo, ntawe uharari muri USA. Ariko ari muri? Muri USA. Umusha USB. Urumva. Ari muri Amerika ariko afite filime. Hanyuma iri kuri channel yitwa The Ramjan Show. Hanyuma ni njye wayanditse ni nanjye wayiyoboye. Nayo bayireba. Ariko yo ni filime ya gikirisitu. Christian movie. Hariho episode ya mbere asohotse kuwa mbere. Ejo hazasohoka indi episode. Urumva ari ubwo butumwa nabahereza. Bakomeze badushyigikire. Kuzindi updates bakurikira imbuga nkoranyambaga zacu bakareba nta kibazo amakuru abariho. Kato mbere ko tukurekura ndi kugira ngo ibarize akabazo k'amatsiko akubwo nta kabazo mba nohererejwe. Uretse gushora mu makara ujya wibona utari umukinnyi wa sinema uri mu bindi mu makara gushora mu bucuruzi bw'amakara amakara kandi gaze bari kwishyira imbere y'amakuru bampaye matarase buraba amashyamba ko mbonze oya arije urumva nabonye majyepfo base bagitwika amashyamba za hirya no hino hirya no hino irungu kase ari ubumuvugo w'amakara ugeze kurangana nabyo nzi naha rwose aguza umuvugo w'amakara ugeze ni munayagira kintu nkunde craft ni mwakoresha mu rugo iwawe mu rugo kiba gifite nyiracyo njewe ibijyanye n'ibiryo n'iki byose ubona bigeze ku meza madamu niwe bireba ibyo ngibyo nanjye nkorerwa surprise ku meza nawe ukorerwa surprise ku meza kandi urahimbaje ni ukunda kurira se muri saro cyangwa mu cyumba ndira muri saro buri gihe niyo uri kurya ari kurya akunda kurira muri saro ubwo ibiryo batabizanye mu cyumba ibibazo baba babaza umwana we ndarengana ndavuga gakuri kumubaza harira ibyo mwitangazamo kuri iryo tegeko muri kure ndarengana mubaza harira ndarengana wenda Philip itawe ntibizwi n'itangazamo kuri yabimbaza ntabwo bizwi harira ntabwo bizwi ntabwo bizwi kabisa. Ya ndumva rero twasoreza aho ngaho ubwo business y'amakara ibyo byose ntabwo ayikora ariko wacuruza se ujya wumva ufitemo umuhamagaro yego nzakora izindi business ku ruhande ariko ntabwo ari giye uzazikora no kwagura aya masoko manager n'umu na madam aho ni fresh sana ntabwo nibaza ko Clapton ni umuhanga ntabwo nibaza ko yagucuruza amakara rwose bari kuyaca nacuruje ariko ngiyewe n'amagi narayacuruje yabaye kanyamagi ubuzima bwanze wasubira atembereza rwose kwige aba ari fresh sana wakoze cyane rero reka tuguherekeze kugira ngo twakire n'abandi batumirwa ariko twakire abatumirwa bacu banyuma mu kiganiro cy'uyu munsi nabo nzi neza ko muri bukunde dushimire cyane Clapton Kibonke kuba yaduhaye umwanya we mu kiganiro Sunday Trace Live cy'uyu munsi tunabashishikariza kujya kureba iyo filime icyaremwe gishya nabwira abantu yuko dufite umuririmbyi wa gospel muri studio none ahangaha ugiye kuduhaga pause ko kuramya no guhimbaza kugira ngo
tubashe kuba twakwakira n'abandi batumirwa. The Choice Live.